Tuyizere Viana na Kayiranga Emmanuel bose na abagabo b'imyaka 34 y'amavuko nibo bagiranye amakimbirane. Emmanuel ari mu modoka ya pickup Viana we atwaye imwe mu mashini zikoreshwa abakora imihanda, hanyuma Viana yurira imodoka ya pickup agerageza kwikorera icyo bita gupondaponda nga mwiciremo. Emmanuel avuyemo ngo Viana aramukubita aramukomeretsa. Mugambi yari afite yari ugushaka kunyica kuko nkimara kushaka uburyo nasohoka mu modoka yangongesheje imashini, yafashe amacupa y'inzoga aramanywa agenda ayankubita hano mu mutwe, urabona hano sari bandoze. Ni ubuhamya butangwa na Emmanuel. Yari umukozi nari nshinzwe, baramaye umuntu yamushinzwe nkajya kumunywera amavuta nkanamuherekeza kuko yamuzeho ubusambo, baba baranze kumugira icyizere. Ariko muri misi yose twari tumanye mugira nta mwe sinigeze mutanga. Ryo namusanze yiba rero nabo ati se kuki uri kwiba, aramwe ngo yarashonje ariko nyine yibaga mazutu mu mashini yaratwaye. Rero nibagize ngo hari namutanze niho hajeho biriya bintu nyuma nyine namufoto yari amaze kwiba ijerekani imwe, ariko hari bagiye kuvoma ya kabiri. Ndifuza ubutabera, ndifuza ko uriya muntu yafatwa nyine ubutabera kukora ibyabyo, nanjye ngahabwa ubutabera ku muntu yagize umuntu gutya agumya akidegembya ntabwo biba ari byo. Iyi modoka yo mu bwoko bwa pickup niyo kompanyi ya Hunan Road and Bridge Construction Company Limited aba bombi bakorera yari yarakodesheje. Yangiritse yaba ibirahure byayo bitandukanye ndetse n'inzugi n'ahandi. Emmanuel Kayiranga we yakomeretse ku nkokora, ku biganza ndetse no mu gahanga no ku munwa. Yabanye amaze kungwanga iwanjye agashaka kwihirika munsi y'umukingo kugira ngo ngwanemo n'imodoka hasi mu manga. TV na Red One bigera mu murenge wa Nyange mu karere ka Ngororero. Abaturage bavugaga ko Tuyizere Viane ukekwaho gukora ibyo byaha yahise atoroka. Ubwo rero umwe nta nkuru yaguhaga neza, kubera ko uwo wari kubaza inkuru ni wa wundi wari ugonze undi, rero bahise yigendera. Akanumvaga ngo umwe benda bari bagiye kwiba imodoka nyine. Ubwo bagiye kwiba imodoka ka mazutu umwe uwo mushoferi ajya gutanga uwo ngubo bari babyumvikanyeho, nuko nabyumvaga. Uruhande rw'umuvugizi wa polisi mu ntara y'iburengerazuba SP Karekezi Bonaventure yabwiye TV na Red One uko ibi byabaye aha atari impanuka isanzwe, ndetse urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB rwatangiye kubikurikirana. Tuyizere Viane TV na Red One birangiza gutunganya inkuru byavugwaga ko ataraboneka yahise acika. Byatangiye akekwaho kwiba, biravugwa ko ashobora gukurikiranwa ubwinjiracyaha mu cyaha cy'ubwicanyi, gukubita no gukomeretsa, kuko nguwo ngavuye mu modoka binavugwa ko yahise agerageza kumukubita amacupa, ndetse akanashinjwa no kwangiza cyangwa konona imitungo y'undi no gushyira ibikangisho ku muntu, ngo kuko ngo yasize avuze ko ngo nagaruka ngo none hazahita arangiza umukozi wa kompanyi akorera ushinzwe abakozi. Daniel Dushimumuremyi, TV1 mu karere ka Ngororero.